Nshuti z'umurongo Info France Rwanda, bakunzi mwese mudukurikira mu biganiro byacu kuri uyu murongo, nongeye kugira umunezero wo kubararikira mu kiganiro bateguriye, cyane ko ubushize nabijeje ko tuzaganira ku musaruro w'ibyiza byavuye mu nama iherutse kubera mu Rwanda, iriya nama nkuru ihuje abakuru b'ibihugu na za guverinoma bahuriye mu bihugu nyine bivuga ururimi rumwe bita CHOGM. Bibaye ngombwa ko uwo musaruro nongera kubabwira, ariko nkababwira nanone ko ibihugu byajemo ni ibihugu bigeze kuri 54 byose byari bihagarariwe, kuko hari abakuru b'ibihugu, hari abakuru ba za guverinoma batarashoboye kuboneka, batumye intumwa zabo zibahagararira. Kandi ndagira ngo mbabwire ko icyari kigamijwe nanone kigomba kongera gusubirwamo, kwari gukora ku buryo ejo heza hazaza b'ibihugu nk'ibihugu bigize uyu muryango n'abaturiye muri ibyo bihugu witabwaho. Nicyo kintu cy'ingenzi mbega cyari kigamije kugira ngo bakiganireho, bagitengamaze ku buryo bw'imyaka 2 isigaye yo kugira ngo manda yindi ikurikiyeho izashobore kugera kuri iyo ntego. Abayijemo nk'uko mbabwiye, abakuru b'ibihugu n'abakuru ba za guverinoma ndetse n'abandi babahagarariye batashoboye kuboneka. Ni ukuvuga ko u Rwanda rwakoze ku buryo ahazabera amanama hose hiteguwe neza. Ibikwiye kugira ngo iyo nama igende neza byose byari byateguwe ndetse bishyirwa ku murongo, ku buryo n'umusaruro mwiza bidashidikanywa ko wagomba kugeraho nk'uko bari babiteganyije neza. Iyi nama rero 25 y'abakuru b'ibihugu na za guverinoma baturutse muri Afurika, baturuka mu bihugu by'Uburaya, baturuka mu bihugu bya Aziya, baturuka mu bihugu ndetse navuga ko ari mu ibirwa byo mu nyanja ya Pacifique, za Caraïbes, hirya no hino ku isi yose. Batangaje ko inama ibaye mu gihe icyorezo gitangiye gucika intege, kigenjeje amaguru magufiya, ndetse ibaye mu gihe klima dutuye, klima yacu yahindanye rwose kandi yangijwe n'ibikorwa navuga by'amaboko y'umuntu, by'umwana w'umuntu. Kandi ikaba nanone iyo nama yarabaye batangaje ko hari ibibazo byinshi byagombaga gushakirwa umuti, cyane cyane ubukungu bwazahaye cyane bitewe n'iyo covid, bitewe n'icyo cyorezo, n'iyo klima nanone yahindanye. Ariko hari ubushomeri bukomeye cyane mu rwego rw'urubyiruko. Urubyiruko rwose ko rufite ibibazo bikomeye cyane byo kubona akazi mu gihe barangije amashuri yabo, ndetse mu gihe na rwiyemezamirimo bahari ariko bakeneye kugira ngo bakore akazi. Ko nanone mu turere twinshi hagaragayemo ko habuze amahoro, hari imirwano, habuze ubutabera, habuze kubahana, habuze ndetse gufashanya, gutabarana. Noneho bongera ko hari intambara yabiciye ndetse nayo ikurikiye iki cyorezo, ku buryo intambara ibera muri Ukraine yashojwe n'Uburusiya nayo yatumye ibibazo biba byinshi cyane. Umusaruro ntubuze kuvamo, kuko guterana kw'abakuru b'ibihugu ndetse na za guverinoma n'abahagarariye abatashoboye kuboneka bateranye mu buryo bw'amatsinda. Mu buryo bw'amatsinda, iryo ni itsinda rikomeye cyane ry'abakuru b'ibihugu ndetse n'abakuru ba za guverinoma n'abahagarariye, ariko nanone itsinda ry'abari n'abategarugori, itsinda ry'urubyiruko, ndetse n'itsinda ry'abahagarariye imiryango itegamiye kuri leta, iyo bita société civile cyangwa se civil society. Iyo yose ndetse wegemeyeho n'itsinda rya rwiyemezamirimo nk'uko twatangiye tubivuga, kwabo bantu ndetse bafite uruhare rukomeye cyane. Habaye umusaruro ukomeye cyane. Icya mbere cyemejwe nuko hemejwe umuyobozi mushya mu gihe cy'imyaka 2 y'inama ikazongera igaterana, ariko bagomba gutandukana bashyizeho uzakomeza kubakurikiranira ibyo bemeje no kubishyira mu bikorwa. Hemezwa nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, nyakubahwa Paul Kagame,
kugira ngo abe umuyobozi w'uyu muryango mu gihe cy'imyaka 2, ni ukuvuga kuva muri Kamena 2022 kuzageza muri Kamena 2024. ni ukuvuga ngo rwose aho ni icyemezo gikomeye cyo kugira ngo barebe ubushoboye, barebe ndetse uzaba akurikirana imirimo bari bemeje n'uzayishyira mu bikorwa, ariko nyine nk'uko igihugu cyacu cyatoranyijwe bakurikije ubuhanga, ubushobozi bw'u Rwanda biyobowe na nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Ni muri ubwo buryo bavuze bati aba ari nawe uhagararira uyu muryango, uyobora ibikorwa byose, uyobora gahunda kuzageza nyuma y'iyo myaka 2 yose. Ni ukuvuga ngo muri Kamena 2024 hazakurikiraho indi nama, maze ubuyobozi n'ibintu yose yakozwe nyakubahwa Perezida Paul Kagame azatangemo raporo y'ukuntu ibintu byagiye bigenda. Ariko hagati aho si ukuvuga ko atabafite bazamufasha, bazamwunganira, ndetse no muri ibyo bihugu byose ko tubivuze hari ubunyamabanga bukuru, hari imirimo isanzwe y'abatekinisiye, abo bose niko bazakora kugira ngo imyaka 2 ihawe u Rwanda ruyobore uyu muryango izabe imirimo yagenze neza ndetse igere ku ntego biyemeje. Murumva ko icyo cyemezo cya mbere, uwo musaruro wa mbere ni umusaruro witonderwa, ni umusaruro bashishoje bakavuga ati iki gihugu cy'u Rwanda kizadufasha, kizafatura, kizayobora umuryango CHOGM mu gihe cy'imyaka 2, kandi turizera ko umusaruro w'iyo myaka 2 uzagenda neza. Barawutegereje, ariko dufite ibyiringiro by'uko bizatungana, kuko batoye umugabo ufite ubushobozi, igihugu gifite aho akigejeje kugira ngo byose bizashoboke. Ikindi cya kabiri rero nuko hemejwe ibikorwa byo gutegura ejo hazaza h'ibihugu bigize uyu muryango ndetse n'abaturage bayituriye. Icyo ni ikintu nacyo cyagombaga kwitabwaho kugira ngo gifatirwe umwanzuro. Ni umusaruro ukomeye kugira ngo habeho action plan cyangwa se plan d'action y'imyaka 2 kugira ngo uyu muryango urusheho kugira imbaraga ndetse ushyike ku ntego biyemeje, ariyo ejo hazaza h'ibi bihugu ndetse n'abatuye ibyo bihugu. Cya gatatu, hemejwe imirimo izakorwa kugira ngo bazahure ibyazahajwe n'iki cyorezo cya COVID-19, kuko amahanga yose niko yakubiswe n'iki cyorezo, niko abantu bahapfiriye ari benshi, niko ibintu byahazandiye, niko ubukungu bwazahaye cyane, niko ndetse dushyizemo n'ubuzima, kuko icyorezo nyine cyarebye ubuzima kirabukubita. Ariko nanone mu buryo tuvuga bw'ubushakashatsi bagize ibihe byo ndetse abenshi baranapfuye, kuko tutabyirengagiza. Noneho ubuzima, noneho uburezi, amashuri, kuko ni ikintu gikomeye cyane mu iterambere. Amashuri ku buryo igihe kinini amashuri abana bagiye bigira mu ngo zabo, abo bagiye bagira ndetse umugisha ntibakubitwe na kiriya cyorezo, ariko byabaye ngombwa ko habaho ikoranabuhanga rituma bigira mu ngo zabo. Ni ukuvuga ngo rero ibyo byazahaye, ibyo byose byagiye bikorwaho n'iki cyorezo cya COVID-19, ingamba zarafashwe kugira ngo noneho hazahurwe ibyazahaye. Cya kane, ni uguharanira ubwuzuzanye mu muryango nyarwanda cyangwa se no mu miryango igize ibi bihugu, kuvuga gender cyangwa se gender equality. Umugabo n'umugore mu rugo rwabo bagakora buzuzanya, bagakora bubahana, bakirinda amakimbirane ndetse kugira ngo bitagira n'ingaruka ku rubyaro rwabo. Icya gatanu ni uruhare urubyiruko ruzagira muri uyu muryango mu gihe cy'imyaka 2. Urubyiruko rwo mu bihugu bigize uyu muryango nabyo hari ingamba zafashwe, action plan, kugira ngo urubyiruko rwitabire nayo iterambere ejo hazaza, cyane cyane ko iyi ngingo irureba. Ejo hazaza naho urubyiruko, abayobozi b'ejo hazaza ni urubyiruko, ubuzima bw'ejo hazaza burarebwa n'urubyiruko, iterambere ry'ejo hazaza muri ibi bihugu n'urubyiruko nicyo cyane nanone
ni ingingo ikomeye n'icyemezo gikomeye cyagombaga gufatwa mu kubona umusaruro ushimishije cyane. Byagaragaye ko bemeje ko hari ibihugu bifite ubushobozi bikeya ku buryo ibihugu byateranye abayobozi b'ibihugu n'abaza guverinoma by'ibi bihugu by'uwo muryango bemeje uburyo ki bagiye kwita ku bihugu bifite ubushobozi bukeya mu byerekeranye na ekonomi, mu byerekeranye na sante, mu byerekeranye ndetse n'uburezi n'ibindi bigendanye n'iterambere. Icya gatandatu cyuriye kw'iyo ngiyo, noneho hatekerezwa uko ihohoterwa rikorerwa abari n'abategarugori, iri hohoterwa ryakurwaho burundu rwose, rigatsembwa ku buryo umutegarugori n'umwari atakongera guhohoterwa. Muzi ko abari bapfuye ni benshi muri ibi bihe bishize, kandi haragomba gufata ingamba kugira ngo nyamuneka ibibica, ababica n'uburyo babicamo, ibyo byose bikurweho. Abica abategarugori ku buryo babahohotera, ibyo nabyo ingamba zarafashwe kugira ngo icyo gikorwa kibi gikurwe mu nzira. Icya munani ni uguharanira ko ndetse abagize ibi bihugu 54 ndetse n'abandi binjira muri uyu muryango batura neza, imiturire myiza. Ni umusaruro ukomeye cyane. Igihe hari ibihugu ubona abaturage batuye nabi, igihe ubona ndetse hari abadafite n'aho batura, abadafite aho barara, icyo bita sans-abri, no mu Burayi barahari. Ni ukuvuga ngo ibi byatekerejweho cyane, kiba icyemezo ku buryo umusaruro ukivuyemo ari ukwita kuri abo baturage bature heza kandi bature neza. Ubwo mu Rwanda turaba gihamya cy'ukuntu bitaye ku bantu badafite aho batuye, hitaye ku miturire myiza ku buryo ari intangarugero. Niyo mpamvu nibwira ko n'u Rwanda ahubwo rwabaye iya mbere rwo gutanga iki gitekerezo kugira ngo abatuye ibi bihugu bature heza, bature neza kandi bagire ubuzima bwiza. Kuko ntabwo waba utuye ahantu habi ngo uzagire ubuzima bwiza, ntabwo waba utuye ahantu hatari heza ngo uzagire iterambere. Iyi ngingo rero ni umusaruro ushimishije wavuye muri iriya nama. Inshuti mutwumva kuri uyu murongo Info France Rwanda, tuzakomeza tuvuga iby'umusaruro mwiza kandi mwinshi wavuye muri iyi nama y'abakuru b'ibihugu n'abakuru ba za guverinoma ndetse n'abahagarariye abatarashoboye kuboneka n'abandi batekinisiye bari barimo, ku buryo umusaruro uko tuzagenda dutahura umusaruro mwinshi tuzagenda tubagezaho. Ariko byabaye ngombwa ko tubabwira rwose mu buryo buvunduye uko bateranye, uko bari bahagarariye ibihugu bitandukanye byo mu turere dutandukanye two muri iyi si, kandi n'icyari gitumye baterana kugira ngo ejo heza hazaza h'ibi bihugu, h'abatuye ibi bihugu, aba ariyo ingingo yitabwaho mu gihe cy'imyaka 2 yose ikurikiyeho kuzageza mu mwaka w'2024, aribwo nyakubahwa perezida wa repubulika uyoboye igihugu cyacu cy'u Rwanda ariho azatanga raporo y'ibyagezweho nk'uko bamusigiye izo nshingano. Bibaye ngombwa ko mbwira rero bagenzi banjye dutuye muri diaspora kugira ngo nyamuneka natwe inkunga zacu, ndetse navuga ko icyo bita umusaruro uzagerwaho habayemo n'inkunga y'abatuye hanze y'u Rwanda. Ni ukuvuga aba diaspora tugomba kugiramo uruhare kugira ngo ibi bashinze igihugu cy'u Rwanda na nyakubahwa perezida wa repubulika uzabayobora umuryango, natwe abari muri diaspora tuzagiramo uruhare kugira ngo umusaruro uzabe urushijeho gushimisha. Nagira ngo nsoze rero iki kiganiro mbashimira ko mwagikurikiranye, kandi mbasaba kugira ngo uko mubona ikiganiro nk'iki mujye mugihererekanya, mugisharingi, ndetse buri wese kimugereho, ku buryo nsaba kugira ngo abatariyandikishije, abatari abanyamuryango w'uyu murongo wacu, mukore abonnement, mukore rwose subscribe, rwose tubone abanyamuryango bakurikirana ibiganiro banejejwe nabyo, batwoherereza ndetse n'ibitekerezo byabo kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikomatanya hirya no hino kandi binyure buri wese.
murakoze cyane, turabashimiye kudukurikirana kandi tuzakomeza ibindi biganiro kuko twiteguye gutegura byinshi, kuko inama yabaye nziza, kuko inama yaryoheye abari bayirimo n'abayikurikiranye, ku buryo twese tuzagenda dusaranganya ibi byiza byavuyemo, noneho tukabona uko buri wese yagira implication mu kugira ngo duharanire kuzafasha nyakubahwa perezida wa repubulika gusoza neza iyi manda bamuhaye y'imyaka 2, twese tukazabigiramo uruhare, tukazabinezererwa, ntihazagire n'umwe usigara atanejejwe n'ibyiza by'inama mu gihe cy'imyaka 2, buri wese kandi akagiramo uruhare. Ndabimusabye rwose, na twa dutsiko turi hanze tw'intagondwa, nyamuneka muzikubita agashyi kugira ngo namwe mu Abanyarwanda bitabiriye kugira umusaruro mwiza tuzatanga mu gihe cy'imyaka 2, tugashimwa ndetse binashobotse ukavuga bati tubongeye indi manda y'imyaka 2 kuko ibyanyu byabaye agahebuzo. Murakoze cyane, nzongera kubaganiriza mu kiganiro gitaha kandi nzaba nateguriye ibindi byiza cyane.